Agenda ubwo ko yitoraguriye 100, ubwo nawe ugiye kugenda wubise umutwe ngo nawe ngo uritoragure. Neza, ubu ngubu ahantu urabona umuntu yahasiga atataye amafaranga. Yabonye nayaha nyina da. Wayaha? Nayaha nyina. Wayaha nyina. Ese bivuze ko wagenda wubitse umutwe igiciro wataye n'ahangaho? Agenda atabitoraguye araramye. Ntabwo yararamye, ariko nyine yaritoraguye, ntusigega ko hari irindi rihari. Wenda nanjye naritoragura. Ajya mutiza afateho. Akiri amureho, ariko buriya girikoze ni ikigurizana. Reka tugende dufatanyije gutya. Girikoze zisigaye zihenda. Tugende dufatanyije, ariko Nimba hari ikintu cyabuze ni biswi. Yanze kungura, nanjye Kandi girikoze we yayibonye. Nanjye ndi butoragure ibyanjye. Iyo utoragura iryawe. Ariko ahantu ni heza. Ndi kuhabona. Ngara aho navugaga. Nari nzi ko ari njye njyenyine uri kuhabona. Kaneba kageze imepfiri. Gira.